Hari ishyamba rinini umuntu yahinguranyaga amaze kugenda nk'amasaha 5 yihuta. Nta nyiraryo ryari rifite, abantu bose barakuraga bakarisanga ari umutungo w'igihugu. Iryo shyamba rinini cyane rya kimeza, abantu bose babaga bizeye ko nta nyamaswa y'inkazi ribamo kuko bakundaga kuritembereramo rimwe na rimwe. Inyamaswa byari bizwi ko zibamo zari inkende n'utundi tunyamaswa tutagize icyo dutwaye. Bamwe bajyagamo ari two bagiye kwirebera mu gihe cyabo cy'ibiruhuko. Umusore umwe n'umukobwa bakundanaga bari bamaze iminsi myinshi bapanga kurijyamo. Umukobwa agakuramo inda yari atwite ku buryo nta muntu n'umwe ari kuzigira abimenya. Nubwo umukobwa atarishimiye icyo gitekerezo kubera urwo yakundaga umuhungu nuko yamwizeraga cyane, yaremeye bazinduka mu museso wa kare berekeza muri iryo shyamba rinini. Bari bitwaje imiti itandukanye ikuramo inda. Umusore yabwiye umukobwa ko imwe niyanga baragerageza indi. Imiti yose yashoboraga gukuramo inda ikiri nto, umusore yari yayipakiye mu gikapa yitwaje imyenda yo guhindura iye n'iy'umukobwa. Si ibyo gusa kuko no muri icyo gikapa harimo n'imbuto zo kurya. Bageze aho ritangiriye bamaze nk'amasaha 2 bagenda, baryinjiramo amasaha 3 ishize badahagarara. Umusore abwira umukobwa ati Derice, duhagarare tubisoreze hano. Umukobwa ati nta kibazo Patri, duhagarare hano, nari maze no kurambirwa. Ariko rero nubwo nje kwikuramo rwose sinabishakaga pe, nuko ngukunda kandi nizeye ko ibyo wambwiye ari ukuri. Patrick yamusomye ku itama aramubwira ati Derice, wowe tuza ntugire ikibazo, ibyo nakubwiye ni ukuri, ahubwo reka tubanze turuhuke hanyuma dutangire. Derice yasaga n'ufite ubwoba bwinshi, ari gutekereza uko biragenda nakuramo inda. Patrick yarabibonye aramubwira ati wigira ubwoba, iyi miti bambwiye ko nta kitwaye, wenda ushobora kubabara ariko ntibitinda. Yamusomye ku itama nanone aramubwira ati Deri, niwe mukobwa wenyine nkunda, sinifuza kubaho nabi kubera ko naguteye inda. Uzabaho wishimiye mu minsi izaza kuko tuzabyarana abana bose uzifuza, ariko uyu we yaje mu gihe kidakwiriye, nta yandi mahitamo ahari uretse kuyikuramo. Derice yikije umutima yifata mu gahanga yubika umutwe abwira Patrick ati nta kibazo, noneho zana umuti wa mbere ngerageze ndebe. Yafunguye igikapa amuha umuti w'ibyatsi uvanzemo ibindi bintu. Derice awubonye umutima utera vuba agira ubwoba bwinshi kurushaho. Yashatse kwanga kuwunywa. Patrick ati none se kutawunywa sheri, gira vuba uwunywe tubone igihe cyo gusubirayo hakiri kare. Iwanyu barakwizera, bazi ko nta hantu namwe upfa kujya, rero nidutinda barakurakarira. Umukobwa yafunze umwuka asoma kuri wa muti yumva ushariyemo gake. Patrick ati wowe gutomera umaremo ubumare muri aka gashashi. Yaragutomeye awumaramo hashize nk'iminota 2, mu nda atangira kumurya nk'aguyemo intozi. Amara yarizunguje yumva ibihaha bitari gukurura umwuka neza, ahumeka insigane yarigaragura arataka cyane. Patrick ati nta kibazo utakuko ubyumva, hano nta muntu urahaza ngo arakumva, ariko ndakwizeza ko iminota 10 gusa uraba watuje umeze neza. Na mushiki wanjye niwo muti yakoresheje yivanamo kandi byagenze neza. Derice yakomeje kuribwa kumva mu nda, noneho wagira ngo wasutsemo amazi ashyushye cyane. Uko yakomezaga gutaka niko Patrick yakuraga imyenda mu gikapa. Yari yitwaje ibitenge 2 n'ikanzu nziza ya Derice, yitwaje ipantaro n'ishati. Yayikuyemo asasa igitenge kimwe ku ruhande, ariko Derice nawe akomeje kwigaragura arira cyane atabaza ati Patrick we ndapfuye Patrick, mama zinywe. Yamuhaye amazi yari yitwaje mu gacupa, ayasomyeho uburibwe bwikuba 2. Kubera guhumeka yumva umwuka ari muke, yarekewe gusakuza cyane asohora umwuka inshuro imwe, iya kabiri ntiyongera no kwigaragura. Patrick yabonye asa nk'aho apfuye, aho kugira agahinda ariruhutsa ati wari kuzankoraho ndabizi. Yatereye Derice wasaga n'utari guhumeka burundu, amuryamisha kuri cya gitenge, amwambura imyenda yari yambaye ubwo yigaraguraga, amwambika ya kanzu nshyashya, hanyuma amworosa ikindi gitenge, nawe yambara ya pantaro yindi afata inzira asubira mu rugo. Yasohotse mu ishyamba ari nkaho nta cyabaye, agenda avuga ati Nadia nari kumuhomba iyo amenya ko nateka Derice inda, kandi ukuntu kankundaga naho nari kuzagacikira. Ndabizi nta muntu uzamenya naho umurambo uri, cyane ko yavuye iwabo saa 8 bataza hagiye. Nagize amahirwe ntihagira umuntu utubonana, yari kuzankeka. Yarenze aho yasize Derice akoze urugendo rw'isaha n'igice, afata ya myenda y'indare yijugunya, afata za mbuto arazirya, igikapa nacyo akijugunya mu ishyamba, agenda yihuta. Yasohotse mu ishyamba afite akanyamuneza, ari gutekereza ukuntu agiye gukundana na Nadia mu mahoro, noneho yabyemera bagategura gahunda zo kubana bihuse. Yageze iwabo ajya mu cyumba asanga mushiki we yamushyiriyemo ibyo kurya, ararya, asoje araryama. Aryamye nibwo yatangiye gutekereza neza, ubwo babura mwica ariko arabyirengagiza. Yaribwiraga ati uriya mukobwa ubu yamaze gupfa burundu, iyo aba hari ahandi abapfuye bajya aba yagezeyo kare cyane. Icyakora apfuye akiri muto, imyaka 20 gusa. Noneho namubeshyaga ngo nategereze umwaka umwe yuzuye yo gushyingiranwa, none umugambi wanjye ubaye impamo. Sinamukundaga uretse ko yamaraga irungu.
yarongeraga akagira ubwoba akibaza ati ariko wasanga atahuhutsera. Ubwo se hagize umuntu winaha ujya gutembera muri iriya shyamba akamusangayo akabona n'igikapa cyanjye. Oya ariko nta zina ryanditseho. Nanjye namwubashye namusasiye igitenge mworosa ikindi ngiriye umwana wanjye wapfiriye mu nda ye, imfura yanjye disi. Yakomeje gutekereza byinshi, agatotsi karamutwara arasinzira. Yakangutse asanga Nadia yamuhamagaye inshuro nyinshi yishimamo, aravuga ati bishoboka bite ko noneho Nadia yampamagara gatatu kose? Ubusanzwe ahamagaraga rimwe agahita arekeraho. Byanga bikunda Delisa antiraga umwaku, niwe watumaga Nadia atankunda. Yaramuhamagaye Nadia n'impungenge ati sheri byagenze bite? Wari urihe kutafataga telefone? Patrick ati mbabarira sheri nari nsinziriye. Nadia ati nari ngukumbiye cyane, nshaka ko uyu munsi tubonana duhure tuganire. Patrick abisamiye hejuru, noneho ako kantu ko kumwita sheri karamusaza kuko ari ubwa mbere yarabimuhamagaye. Ati duhurira aho dusanzwe duhurira noneho. Ubusanzwe Patrick yari afite umukobwa yirukagaho yaranze kumuha amahirwe ngo bakundane. Uwo mukobwa ari we Nadia yamwimaga umwanya kuko atifuzaga kujya mu rukundo kandi aribwo gitandukana n'uwo bahuze bakundana. Patrick ntakatagiraga ngo amwereke ko amukunda by'ukuri, ndetse yari yiteguye gukora icyo ari cyo cyose kugira ngo yigarurire umutima wa Nadia. Hari hashize nk'imyaka 2 amwinginga muhamagara buri munsi. Muri uko gukomeza guhatiriza yabaga afite abandi bakobwa ku ruhande avugana nabo ababeshya ko abakunda kugira ngo nibura bajye bamufasha kumwikuramo nubwo byari byaranze. Muri abo bakobwa benshi yateretaga agamije kwishimisha no kubimariraho agahinda yaterwaga na Nadia utarafungukaga ngo amubwire ko nawe amukunda, harimo na Delisa. Delisa nawe yahoraga amwiruka inyuma amwereka ko ashaka ko bakundana. Nubwo Delisa atari wamwibwira ko amukunda bwa mbere, ariko mbere yo kugira ngo abimubwire yashingiye ku kuntu yamwitwaragaho. Buri gitondo Delisa yabaga yamwandikiye amubaza amakuru, akamuhamagara hagati mu munsi na nijoro akamwandikira amwifuriza ijoro ryiza. Patrick yabitekerejeho abona umukobwa ashobora kuba amukunda uretse ko we yikundiraga cyane Nadia. Yaribwiye ati ubundi ni gute umukobwa anyereka ko nkunze nkamwirengagiza? Reka mbe mukoresha uko nshaka, igihe nahamagaye Nadia akankupa niwe nzajya mpamagara amara agahinda. Guhera uwo munsi yatangiye kujya ahamagara Delisa baba inshuti. Delisa wamwikundiraga yumva ari nk'aho amasengesho yasubijwe. Kubera urwo yamukundaga yumvaga nta kintu atakora ku bwe. Ku bw'amahirwe nyuma y'igihe gito Patrick atangiye kumwihamagarira, yamubwiye ko amukunda ndetse amusaba kumubera umukunzi, ariko bakabikora mu ibanga ku buryo nta muntu uzabimenya. Ibyo Delisa yabisamiye hejuru, amusubiza ko amukunda yishimye cyane. Guhera umunsi batangira gukundana mu ibanga rikomeye. Bahuriraga ahantu hatandukanye hakure aho nta muntu n'umwe ubazi bombi, cyangwa Delisa agacika iwabo akajya kumureba yihishahisha. Iyo ari umwana wizerwa iwabo kuko kuva mu bwana yagiraga aho ajya abanje gusaba uruhushya. Iyo yabaga agiye guhura na Patrick babaga bizeye ko ataha kare nubwo batabaga bazi aho agiye. Patrick rero yarebye ukuntu Delisa amukunda atangira kumubyaza umusaruro, akamukoresha icyo ashaka cyose kuko igihe cyose yumvaga amukeneye yamubonaga. Yabwiraga Delisa ko ari wenyine akunda, gusa agakomeza no kuvugisha Nadia amanywa nijoro ngo arebe ko umunsi umwe yazamwemerera akamubera umukunzi. Yumvaga Nadia nabimwemerera azahita akatira abakobwa bose yavugishaga, akamukunda ku mugaragaro, iyo bagahita abana nawe adatindiganyije kugira ngo abandi batazamumutwara. Umunsi umwe ari mu gitondo Nadia yamusabye ko baganira bari kumwe. Patrick agiye kumureba batandukana ari kwiyumvamo ko none ashobora kuba agiye kumwemerera bagakundana. Yageze mu rugo Nadia bari bumwihamagarira, ibyishimo birushaho kumusaga. Umukobwa amwemereye ko bajya bahura rimwe mu cyumweru bakaganira kuko yifuzaga ko barushaho kuba inshuti. Patrick rero aramubwiye ko amukunda, rero we yarabisobanukiye ko nta kindi ashaka usibye kumugenzura ngo abone kumwemerera urukundo. Akimara gukupa barangije kuvugana, Delisa nawe yamuhamagaye amubwira ko amukeneye byihutirwa, amusaba ko ku munsi ukurikiye bahura bakaganira ku kibazo gikomeye. Yararanye amatsiko yibaza icyo uwo mukobwa aramubwira kuko yumvaga nta kibazo gikomeye gihari. Yibwiraga ko ari kwa kumukumbura kwe ashingiye ku kuba yaramukundaga nk'umusazi. Barahuye, Delisa amuhobera nk'ibisanzwe n'akanyamuneza kenshi, Patrick amusoma ku itama hanyuma batangira kuganira. Patrick n'amatsiko menshi ati sheri byagenze bite ko nagize ubwoba? Wambwiye ngo ushaka ko tuganira ku kibazo gikomeye, ngiye kukubaza icyo ari cyo uhita ukupa, none mfite ubwoba n'amatsiko menshi. Mbabarira umbwire ibyo ari byo rwose, byagenze bite? Iwanyu habaye ikihe kibazo? Bakubije kuzongera kuva mu rugo? Delisa ati humura ntabwo ikibazo gikomeye cyane kuko ninjye nawe tugomba kugikemura. Mu rugo nta muntu wambuza kuhava, ntacyo baba bambaza, ahubwo icyo nashaka kukubwira. Yamurebye mu maso aramubaza ati Patrick urankunda? Patrick ati ko ukomeje kuntera ubwoba sheri, ntagukunda se? Ndagukunda, niyo mpamvu turi kumwe nonaha, nuko dukundana.
Derisa ati yego nibyo turakundana ariko wasanga ari amagambo gusa, uyu munsi nibwo menya ko nkunda koko. Patrick yatangiye kumubwira ibintu byinshi ati nyine sheri njye ndagukunda urabizi, nanakubwiye ko tuzabana nuko ukiri muto, reba uracyafite imyaka 20, harabura undi umwaka umwe ngo ubemere gusezerana mu mategeko, kandi njye nawe tuzasezerana. Inzu yanjye yo yaruzuye hasigaye kuyikinga gusa, mfite akazi ntabwo nzabura y'inkwano cyangwa ngo ubura hoba. Urumva se ntagukunda se ubwo nagushyira muri gahunda zanjye z'ahazaza? Derisa yumvise iryo jambo ry'uko atamubwira gahunda ze z'ahazaza aramutse atamukunda, nawe aribwira ati umugani umuhungu utagukunda ntakubwira ahazaza he. Kuba hambwira kandi nanjye akanshyiramo nuko ankunda by'ukuri, ndabyizera ko atantendeka, ninjye gusa akunda cyane ko igihe cyose ampamagara tukabonana nanjye namukenera nkamubona. Noneho yikije umutima ariruhutsa amubwira icyatumye amusaba ko bahura ati rero Patrick nanjye urabizi ko ngukunda kandi harabura amezi 8 gusa nkuzuza iyo myaka uri kuvuga, gusa uko urakemura iki kibazo nibyo biranyereka ko nkunda. Patrick aramubwira ati sinongera kuvuga utarambwira ikibazo gihari. Derisa arikoroje ati nyine urebye nta kindi kibazo gihari, nuko nyine ntameze neza. Patrick ati ntabwo umeze neza guteze, numvaga ndongera kuvuga ari uko umaze kumbwira ikibazo ufite ariko uri kumvangavanga. Derisa ati tuza ariko nkubwire sheri, ikibazo mfite nyine nawe urakizi nuko ntarakikubwira. Patrick amurebye mu maso aramuseka ati ariko se ushaka kumbwira iki, urankumbuye se mbimenye? Derisa ati oya ma, ahubwo nyine nabuze intoza. Patrick yahise yumva icyo ashaka kuvuga amubaza yitonze ati uravuze ngo? Derisa ati ndatwite Patrick, kandi hashize ukwezi narabuze aho mpera ngo mbikubwire, ntabwo kuruzura neza gusa mbimenye hashize ibyumweru 3. Patrick yabaye nk'uzengereye gusa yihagararaho aramubaza ati none ushaka ko tubigenza dute? Derisa ati nta kundi twabigenza nyine tubane itazagaragara iwacu bakampitana. Patrick ati ariko nabuze mbikubwira, tugomba kubanza gusezerana, mbese nta kintu dusimbutse, yaba gufata irembo, gusaba, gukwa, gusezerana mu mategeko no mu itorero. Ubwo se urumva kubana gutya byashoboka? Derisa ati none se tutagiye kure ibyo kuba ntwe turabivuga iki? Patrick ati ndabizi ko umwana utwita ari uwanjye, ibyo simbihakana na gato, ariko nitwabana nonaha tugomba gushaka ubundi buryo dukemura iki kibazo ku buryo kitazabangamira gahunda zacu zose. Yahise amusezeraho ati genda ahubwo ubitekerezaho nanjye ndaba mbitekerezaho ndaza kukubwira. Derisa yatashye yumva umutwe uri kumurya ahangayikishijwe nuko Patrick ashobora kumwanga nyuma yo kumenya ko atwite. Yageze mu rugo araryama yirinda kongera kumuhamagara ngo arebe ko ubwo yamwihamagarira. Yaribazaga ati nanyihakana nzabigenza nte noneho ko nigenje, ubu si wacu bazongera kunyizera? Yumvaga nta gisubizo cy'ibibazo yibazaga afite, ahitamo gutegereza umwanzuro Patrick aramuha. Patrick nawe yatashye ahangayitse cyane yibaza ukuntu byagenda Nadia wari utangiye kumwemerera ko bahura bakaganira bari kumwe aramutse abimenye. Nta kindi uretse guhita mwanga bataranakundana bya nyabyo, uko niko yatekerezaga. Yari yaratangiye gukunda Nadia kera nubwo yamwerekaga ko atamwitayeho, yakoreshaga imbaraga ze zose ngo amwigarurire ariko bikaba impfabusa. Kubw'amahirwe ye ya nyuma na nyuma noneho yari atangiye kumwereka ko imbaraga ze zitabaye impfabusa nk'uko yabitekerezaga. Ibyo bitekerezo byatumye afata umwanzuro wo gusaba Derisa ko inda bayikuramo, yamara kuyikuramo agahita amubwira ko iby'urukundo rwabo birangiye. Yaramuhamagara amubwira ati Derisa namaze kubitekerezaho, urabizi ko njye nawe nta muntu uzigera dutandukanye, gusa twese abantu baratwizera kandi bazi ko twitonda cyane. Uretse n'ibyo twifuza kuzabatungura bakumva naje gufata irembo batari bazi ko dukundana, ariko iyo ndera iramutse igaragaye twese twaseba. Ikindi kandi turamutse tubanye tudasezeranye nabyo ntibyaba bisa neza, ntabwo bigukwiriye nk'umukobwa mwiza nkawe. Nta kindi twakora rero uretse ko ugomba kwihangana nkanjye, ugafunga umwuka nkanjye, tugakuramo iyo nda nubwo ari we wari kuzaba imfura yanjye nawe. Mbabarira tubikore, birangoye kubikubwira no kubyakira ariko niko nabitekereje. Derisa yikanzemo ati ubwo se urakomeje? Narumvise ngo abantu benshi bazikuramo zikabahitana, ubwo ushaka ko mpfa nta kindi? Patrick ati oya si byo ngamije, ntabwo nshaka kupfa, ahubwo biranshimishije kuba wemeye ko tuyikuramo, ubwo bufite n'ubwo uko yaguhitana. Muri iyo minsi mushiki wari utwite inda y'ukwezi nawe yari aherutse kuyikuramo. Yaramwizeraga cyane ku buryo yamubwiraga ibintu byose, yewe yanamufashaga gutereta Nadia akamwigiraho inshuti kugira ngo akundane na musaza we. Gusa Patrick we yamuhishaga byinshi ataranamubwiye ko akundana na Derisa.
mushiki we rero yamubwiye ko yakuyemo inda, anamubwira umuti yakoresheje ndetse amubwira ko bitamugoye, ko yababaye igihe gito akamara iminsi itarenze icyumweru yiyitaho. Patrick yakomeje amubwira ati rero Derice, na mushiki wanjye aherutse kwikuramo kandi ntacyo yabaye, nawe ubikoze ntacyo waba, byadufasha gupanga gahunda zacu neza, hazamo n'akabazo gatuma bitinda, ntihagire ubuhangayikishijwe nayo. Ubu harabura umwaka wose ngo nze gufata irembo nk'uko twabipanze, kandi nyuma yaho izindi gahunda zishobora gufata n'amezi 5. Derice yanze kugira icyo avuga muri iryo joro. Yifuzaga ko utongera icyaha ku cyo yari afite, gusa nyuma y'iminsi igera muri 5 abitekerezaho, yasabye Patrick ko bayikuramo niba kuko amukunda. Yumvaga amwizeye, aravuga ati nawe arabahombye, umwana ari kuzaba wacu twembi. Mu buryarya bwa Patrick yamwumvishaga ko nabo babajwe no kuba bagiye kwikora mu nda, bakiyicura ari kuzababera imfura, gusa akamusezeranya ko bazabyara abandi benshi mu gihe bazaba abana. Patrick acyumva ko Derice yabyemeye, yongeye gutekereza asanga namwemerera ko bayikuramo nyuma azamutesha umutwe. Nadia kandi ubwo nawe niko yamuhamagaraga buri munsi, amubwira ko ari kubitekerezaho, ko namara gutuza azamubwira niba bakundana bya nyabyo koko. Patrick yaratekereje ati noneho reka uyu mukobwa mufatirane muroge azapfa azi ngo turi gukuramo inda. Yafashe umuti ukuramo inda koko, uretse ko bamwe bawukoreshaga ntizivemo, awuvangamo ibindi bintu yari yizeye ko umuntu abinyweye yahasiga ubuzima, arabivangavanga neza ashyira mu gashashi. Mu gitondo azinduka ajyana na Derice mu ishyamba rya kure ngo inda bayikuremo. Uko niko byagenze, akamujyana muri rya shyamba, akamuha uburozi buvanze mu muti ukuramo inda. Derice yabinywaga ahwera. Akimara kumusiga mu ishyamba, Nadia akamubwira ko yifuza ko baganira. Yumvise yibabariye icyaha, avuga ati wasanga arampa igisubizo cyiza, kandi Derice akiriho ntibyari gushoboka. Barahuye baraganira karahava. Bagiye gutandukana, Nadia aramubaza ati ndamutse nkwemereye ko dukundana, nabwirwa n'iki ko utazampemukira? Narakomeretse bihagije, sinshaka kuzongera kubabazwa n'urukundo na rimwe. Navuze ko umuhungu tuzongera gukundana azaba umugabo wanjye, mbwira rero niba utazambabaza. Patrick wari ufite inzu yuzuye yamubwiye amagambo nk'ayo yabwiye Derice, ati buriya unyemereye ko dukundana, nakora ibishoboka byose tukibanira mu gihe gito, nubwo yaba amezi 6. Twahita dutangira gahunda zose zo kubana nyine z'ubukwe, kuko ntekereza ko nzi neza, kandi igihe namaze nifuza ko dukundana ubwacyo kirahagije. Nawe urabyumva ko tubana wanyizera, nta kundi kukubabaza kwabaho. Nadia yamufashe ibiganza aramubwira ati umbabarire kubwo kuba naratinze kugusubiza, nanagusubiza nkaguha igisubizo gitera gushidikanya. Si uko ntagukundaga, ahubwo nagiraga ngo ndebe gutandukanye n'abo twakundanye mbere, ngo nizere ko utazambabaza. Sinigeze numva hari umukobwa wundi utereta wakomeje kuntegereza, kubera urwo nkunda kandi ukarunkunda njyenyine. Nanjye nabonye nta kindi gihe mfite cyo kukunaniza. Ndagukunda Patrick, kandi nifuza kukubera umukunzi kuruta uko byifuza, kuko nizeye ko utandukanye n'abandi utazambabaza na rimwe. Patrick yarishimye cyane, aramuhobera aramukomeza. Nadia nawe aramuhobera, abitsa imitima, kurekurana biratinda. Guhera umunsi babaye abakunzi, Patrick arushaho kugira umwete mu kazi, akinga inzu ye vuba na bwangu, yubaka ibikoni, atera indabo ku rugo nk'umuntu ugiye kuhaba bidatinze. Urukundo rwe na Nadia rwaragurumanaga cyane, akajya yibwira ati ntabwo wabona icyo ukunda udatanze ibitambo. Derice ni igitambo natanze, rwose ntabwo nari kubona Nadia gutyo gusa. Ibyo byatumaga umutima utamucira urubanza cyane. Ntibyaburaga ko yumva yishinja ibyaha byo kwica abantu babiri, ni ukuvuga Derice n'umwana yari atwite atarazi ngo ni umuhungu cyangwa umukobwa, gusa ntiyabihaga umwanya munini. Iyo byamuzagamo yahitaga ahamagara Nadia akamuganiriza, cyane ko yari yaramwemereye kumuvugisha ku isaha iyo ari yo yose, nubwo haba saa 7 cyangwa saa 9 z'ijoro. Gahunda zigendanye no gutegura ku bana zaratangiye. Bafata irembo, basezerana mu mategeko, igihe cyo gusaba no gukwa nacyo kiragera, kandi uwo munsi nibwo bagombaga no gusezerana mu itorero. Hari hashize umwaka urengaho amezi 2 ajyanye na Derice mu ishyamba, yamubeshye ko bagiye gukuramo inda. Binjiye mu rusengero, umwigisha atangira kubahanura nk'abantu bagiye kubana. Amaze kubaha inyigisho, yabasabye kwegera imbere akabasezeranya. Bakimugera imbere mu muryango hinjiramo umugore uhetse umwana. Abantu bose bari baje mu rusengero bazindutse, nta n'umwe ukerewe. Kubera amatsiko bari bafite, bamwe biteguye gufotora mu gihe abageni basezerana, nta n'umwe wari wigeze asohoka. Kubera umuvuduko mwinshi yinjiranye, uwasezeranyaga yaramurangariye.
Patrick n'abandi bantu bose nabo baramurangarira, ariko Patrick ahuza amaso nawe. Uwari winjiye ari Delice yibwiraga ko yapfuye kera, ko n'umubiri utawushaka ngo uwubone. Yari yarabyaye ahetse wa mwana bagerageje kwica akiri mu nda. Bahuje amaso, Delice ahita ahagarara akomeza kwitegereza neza ngo arebe ko ari Patrick wasezeranye koko, cyangwa niba aho yabibonye yaribeshye. Icyatumaga akomeza kumwitegereza nuko yari yarateretse ubwanwa bwinshi, isura yarahindutse igereranyije na mbere. Nadia yikundiraga abasore bafite ubwanwa, rero yari yarasabye Patrick kubutereka. Abantu bakomeje kwitegereza uwo mugore wari winjiye yihuta asatira abagenda, ariko akaba yarahagaze wagira ngo baramuzirikiye, batangaye cyane. Na Patrick yasaga n'utaye ubwenge, nta jambo namba ari kuvuga. Nta muntu n'umwe wongeye kuvuga mu bari aho, bose bari bacecetse n'uwabasezeranyaga yumiwe. Bibazaga ikigiye gukurikiraho, bamwe bari kuvuga bati ni twa dukobwa tuza kwica ubukwe bw'abandi. Nta kabuza kaje kumubeshyera ko yateye inda, ariko se biramara iki karanze kuza mu gihe basezeranaga mu mategeko? Kuki katabivuze kagitwite, kagacunga ari uko akoze ubukwe kakazana n'umwana? Bakibibazaho, Patrick yarazengeraga hasi, Delice nawe ntibyamworohera agira ikizengerera yitura hasi. Induru zabaye nyinshi mu rusengero, abagabo bihutira kubegura bombi. Akana ka Delice ako yarahetse nako kaguye hasi kuri iyo sima, umutwe urakomereka, babajyana mu bitaro uko ari batatu bari kuvirirana. Bageze mu bitaro babashyira ku bitanda bikurikiranye, n'umwana bamushyira ku cye, kuko nyine yasaga n'uwataye ubwenge, gusa ntiyari yaguye muri koma. Ibyabaga byose yarabyumvaga, uretse ko ubwonko bwasaga n'ubuvuye ku murongo. Inkuru zakwirakwiye ahantu hose ko umugore uhetse umwana yinjiye mu rusengero, abantu bari gusezerana akagwa hasi, n'umugabo wasezeranaga akagwa hasi, umugore we akaba ari we umurwaje, ari we Nadia bari bagiye gusezerana. Kuri icyo gitanda, Patrick wasaga n'uwaguye muri koma, yagaruye ubwenge yanga kwerekana ko akangutse. Umuntu yari azi ko yishe byarangiye, yaragarutse ahetse n'umwana w'umuhungu, kandi uwo mwana abizi neza ko ari uwe. Yibazaga uko biragenda abantu nibamenya ukuri, ubwoba bukamwica. Yigira inama yo kuza guturuka ibitaro nijoro akagenda ubutagaruka, byarimba akiyahura kuko yatekerezaga ko nibamenya ibyo yakoze n'ubundi nawe bazamwica. Ababyeyi ba Delice baje mu bitaro bihuse, baza bafite amatsiko yo kumenya icyatumye agwa hasi. Bari bamaze igihe kinini batamubona, gusa bavugishaga kuri telefoni akababwira ko ameze neza, ko yagiye kwishakira amafaranga. Nubwo bari ababyeyi beza, iyo umwana yarengaga mu myaka 18 baramurekaga agakora ibyo ashaka. Bamaze icyumweru batamubona mu rugo, bibwira ko hari umuntu yagiye gusura akagenda atavuze kuko yagiraga inshuti nyinshi. Ibyo bituma batabitindaho. Nawe arabihamagarira ababwira ko yagiye gusura inshuti ye ya kure, akibonera akazi keza. Ntibiyumvishaga ukuntu noneho agarutse akaza ateza ibyo bibazo byose. Ntibari bazi ko anafite umwana. Icyari gitangaje kurushaho ni ukuntu atari yanageze iwabo mbere yo kwerekeza ku rusengero. Ababyeyi be barahageze basanga yahwereye atari kubasha kuvuga, ariko we yumvaga neza ibyo bari kuganira, yewe yaranabizi ko Patrick aryamye ku gitanda cyo hirya ye. Ubuyobozi bwari bwabimenye bushaka kubyinjiramo ngo bumenye aho umubyeyi ahuriye n'uwari wasezeranye. Mu ijoro Patrick yaregutse, Nadia wari umurwaje arishima, gusa afite n'amatsiko yo kumenya icyatumye agwa hasi. Patrick amubwiye ko ashaka kwihagarika, Nadia amusaba kumwegamiza ngo amugezeyo. Patrick ati oya ameze neza, reka nijyane ndetse tuganire nkubwire ibintu byose uko bimeze. Yarahagurutse akubita ijisho kuri Delice, umwana we n'abari babarwaje arabasuhuza, nabo bamwitegereza n'amatsiko menshi, akomeza agana aho ubwiherero buri aho mu bitaro. Amahirwe yagize yasanze aho buri hateganye n'umuryango usohoka hanze. Yahise awunyuramo akomeza kugenda yerekeza ku marembo y'ibitaro. Hari nijoro abantu bose biryamiye, uretse abarwazi bo mu bitaro babaga bari hafi y'abarwayi babacunga ngo hatagira ikiba. Patrick yageze ku marembo anyura ku basekirite basaga n'abasinziriye, abarenzeho gato ahita yiruka ava mu muhanda kugira ngo ku bitaro bataza kumubura, bamuhiga bakamubona. Yumvaga agiye gutorongera ku buryo batazigera bamenya aho yacikiye. Hashize iminota 10 ataraza, abari barwaje Delice ku gitanda cyo hepfo babwira Nadia bati cyangwa umugabo wawe yaguyemo, wagiye ukareba ko hari amahoro. Yagiye kumureba asanga ntawe uri mu bwiherero, inzugi zose zari zikinguye ntawe urimo. Yasohotse hanze ngo arebe ko hari aramubura. Yazengurutse mu bitaro hose abirangiza atamubonye. Yagarutse mu nzu ngo arebe ko amubona, asanga atigeze agaruka ku gitanda. Yabwiye abari uko bimeze, barahaguruka bamufasha gushakisha, ariko nabo ntibamubona. Bahamagaye abaganga bababwira ko umuntu bari barwaje bamubuze, nabo bamushakira ahantu hose baramubura. Iryo joro bahise bahamagara polisi bayimenyesha uko bimeze, gusa bajya no kubaza abasekirite niba atabanyuzeho. Umwe mu basekirite yavuze ko yamunyuzeho ntabyiteho, akagira ngo ni umurwazi ugiye gukomangira abacuruzi ngo bamuhe icyo ashyira umurwayi we.
Abaganga barabasakurije bati gute mwemera ko umuntu asohoka muri iri joro? Umusekirite ati numvaga ndamubuza kwinjira nagaruka nkamubwira ntibirakureba kuba wasohotse utatubwiye, gusa nashidutse arenze, iyo mubona kare nari kumutangira. Imvura yari imaze kugwa, hari imbeho, twinjiye mu nzu, namubonye ageze hanze. Polisi yababajije ibimuranga byose, iryo joro batangatanga batangira kumushakisha ngo barebe ko bamubona. Bakomeje gushakisha, bageze aho bigira inama yo gutangiriza ku mipaka ngo barebe ko bamufata agiye gusohoka mu gihugu. Icyaha kitari cyakamenyekanye yarakemeye kubera guhunga, ibyo ari gushinjwa byose ari kubyirengera kuko yaragaragaje ko ari umunyabyaha, usibye ko no gutoroka ibitaro ubwabyo cyari ikindi cyaha kimugeretswe ku mutwe. Ku bw'amahirwe ahagana muri Kerera bamufatiye kure cyane yenda gusohoka mu gihugu. Yafashwe n'umuturage usanzwe wari usomye itangazo muri gurupe ya WhatsApp kuko basabaga abantu bose bamubonye guhita bamenyesha ubuyobozi. Bamugaruye uwo bamwambitse amapingu acyambaye imyenda yakoze ubukwe bw'igice yambaye, bamujyana mu nzu y'imbohe banategereje kumenya ibindi byihishe inyuma y'itoroka rye, naho ahuriye na Derice bahuje amaso bombi bakagwa hasi. Mu bitaro Derice yagaruye agatege, abapolisi bahita bahagera baje kumuganiriza ngo bumve uko ibintu byose byifashe. Ntibabikoze mu ibanga ngo babuze abandi kuza kwitegera amatwi, abari aho mu cyumba bose barahuruye, harimo n'ababyeyi be ndetse n'umugore wa Patrick ariwe Nadia bari baramaze gusezerana mu mategeko. Derice yababwiye iby'urukundo rwe byose, ageza ku munsi bagera mu ishyamba akamuha umuti yamubeshye ko ari uwo gukuramo inda kandi ari uwo kumwica. Yakomereje ati mu nda harandiye cyane ngira ngo ndapfuye, ndigaragura, ndasakuza cyane ko nta n'umuntu ariko twumva kuko twari twageze kure cyane. Ngeze aho no kwinyeganyeza biranga, gusohora ijwi nabyo biranga, ndatuza ndavuga nti reka mfe nta kundi. Namwe murabizi uko indi ivamo si ibintu nabasubiriramo, ngiretse kuribwa gusa nta cyabaye. Narekewe gutera imigeri no gusakuza rero Patrick agira ngo ndapfuye, gusa nari nataye umutwe sinumvise neza utugambo yivugishije mbere yuko ansiga mu ishyamba. Ibyo yavugaga nterura akandyamisha ku gitenge akanyereza ikindi, byo narabyumvaga numva asa n'uri kuvuga ati wari kuzankoraho ndabizi. Ubwo nanjye niko nakomeje kurwana n'umutima ntashoboye kwinyeganyeza na gato. Ku bw'amahirwe natabawe n'abantu baje mu ishyamba bari kwiruka inyuma ya ya nyamaswa ijya kumera nk'ihene ya yindi yo mu ishyamba. Izina ryayo ndaryibagiwe, gusa bari abagabo batatu kandi b'abasirimu. Sinari nzi ko muri iriya shyamba harimo n'umuhanda mugari urimo kaburimbo. Baranteruye bazi ko napfuye, banjyana mu modoka yari iparitse mu muhanda banyirukansa ku bitaro. Gusa ibyo bitaro ni ibya kure. Yababwiye izina ryabyo cyane ko byari byo mu yindi ntara ya kure itanahana imbibi n'iyo y'iwabo. Yakomeje kubabwira ko ageze mu bitaro bamwitayeho bakamuvura babyitondeye, n'inda yari igiye kuvamo icyo kibazo bakacyitaho kugeza akize nyuma y'amezi 2. Umwe mu bapolisi yaramubajije ati ubwo se wari urwajwe nande? Nawe ati umwe muri abo bagabo yampaye umukobwa we aba ariwe ndwaza, abandi bakajya bangemurira. Umupolisi yakomeje kumubaza ati none se kuki utahamagaye Patrick ngo umubwire ko utapfuye cyangwa ngo ugaruke iwanyu mu rugo nyuma yo gukira? Nawe ati abagize uwo muryango bangiriye inama numva ariyo. Mbere na mbere bansabye guhamagara iwacu mu cyumweru cya mbere ntaranakira kuko ubwo nashoboraga kuvuga. Narabahamagaye mbabwira ko meze neza, ko nagiye gusura inshuti yanjye ya kure nageraho nkibonera akazi keza. Nabo banze kubitindaho kandi buri munsi nabavugishaga nkababwira ko meze neza. Icyo batari bazi nuko natwaye inda kandi nta nubwo bari bazi ko ndazinaha. Nyuma yo kugarura agatege no kumbwira ko inda itakivuyemo, bongeye kungira inama nabwo numva bari mukuri. Iyo ngaruka mu cyaro hari igihe nari guhura na Patrick akamuhura kuko yashakaga kumva. N'ubundi ntiyifuzaga kumbaho, yashakaga ko mfana n'umwana. Iyo aba ashaka ko nkuramo inda gusa ntiyari kumpoboroza, ikindi ntiyari kunsiga mu ishyamba. Kugaruka tugakubitana amaso nzi n'ibyo yankoreye byose byari gutuma ntakiri ibikomere yanteye vuba, ikindi kandi sinari kubona uwo muregera ngo abyemere. Nta bimenyetso by'ibyo navugaga byari bihari. Nahisemo kwigumirayo umutima wazamara gutuza nkagaruka. Nta nubwo nari kugaruka iki gihe, nuko narebye ku mbuga nkoranyambaga nkabonaho ifoto y'ubutumire. Nayisomye neza nkomeza kuyisoma mbona ari Patrick na Nadia bagiye gusezerana mu itorero. Nabwiye umuryango mbamo kuko nzasubirayo sinaguma inaha, ko ngiye gutaha ubukwe bw'uwampemukiye. Bashatse kubimbuza mbabeshya ko namaze gutuza ko niyakiriye. Nanjye sinari nzi ko turakubitana amaso ngo ngwe hasi, gusa nashakaga kumwereka ko ndi muzima. Yabivugaga abantu bose bafotora abandi bamufata amajwi. Nadia yababajwe n'iyo nkuru y'umugabo we Patrick, asaba imbabazi Derice. Derice ati ntukure gusaba imbabazi kuko weho nta cyaha ufite. Nanjye sinakabaye narakoze icyaha cy'ubusambanyi ngo ndenzeho no kwemera gukuramo inda. Burya kwizera umuntu ni byiza ariko nta wizerwa wapfa kubona.
warakunzwe kandi wagombaga gukunda uwagukunze. Njye na Patrick twakundanaga mu ibanga rikomeye, niko yabyifuzaga. Ntiyashakaga ko yaba wowe cyangwa undi muntu uwo ari we wese yabikeka. Abandi baramwihanganishije, abapolisi barigendera bakomeza iperereza ryabo. Bahase Patrick ibibazo, yemera ibyo yashinjwaga byose. Urukiko rwamukatiye igifungo kitari gito. Patrick wari ugiye gusezerana mu rusengero agakomereza mu rugo akibanira n'umugore wa Karamata, atangira kubara iminsi ayigabanya ku myaka yari akatiwe. Nadia yabibonye atyo asaba gatanya yihuse, ubuyobozi nabwo bumufasha kuyibona mu buryo bworoshye kuko ikibazo cye cyumvikanaga neza. Delice nawe yamaze gukira afata umwana asubira muri wa muryango wamutabaye. Amahirwe yagize nuko umwe muri ba bantu bamutabaye yitaga abagabo, bose batari abagabo bafite abagore. Umwe yari akiri umusore akiri muto. Akimara kumva agahinda yagize, yamugiriye impuhwe, amuba hafi, akajya amuganiriza kenshi, yisanga yaramukunze. Gusa Delice yanze ko bahita babana akabanza gutuza kuko nubwo hari hashize igihe yatekerezaga ku byo Patrick yamukoreye akumva azinutswe by'inkundo. Yumvaga bashaka kwirerera umwana agakura akazaba ashaka. Uwo musore yamubwiye ko azihanganira igihe cyose azamuha, yabyiyumvamo bakibanira. Ntibyatinze yemeye ko babana nka nyuma y'imyaka 4, umwana we amaze gukura yaratangiye n'ishuri ry'incuke. Bakoze ubukwe bwiza babukorera mu gace ko kwa Delice, aho abantu bose bari bazi agahinda yatewe na Patrick. Kuri uwo munsi yakozeho ubukwe ni naho Patrick yafunguweho. Ibihano bye byari birangiye. Kubera ko yari yarasezeranye na Nadia mu mategeko, nubwo batari bakabanye mu nzu, yagombaga gutwara 1/2 cy'umutungo yari afite yose. Kubera ubukene yaravanye muri gereza, agahinda ko kubura uwo yakundaga ari we Nadia, no gusanga abantu bose bamwanga urunuka, ukongeraho ko atari yemerewe no kuvugisha umwana yabyaranye na Delice, yagurishije twari dusigaye kuri make, arahunga yerekeza muri cya gihugu n'ubundi bamufashe yari ahungiyemo, ajya kwihisha amaso y'abantu bamuzi. Kugeza uyu munsi nta muntu uzi aho aherereye. Delice wabayeho yishimye, we n'umusore wamukunze yirengagije ibyo yaciyemo byose, akanirengagiza ko afite umwana. Umwana yamwiyandikishijeho amurera nk'uwe, nawe akamwemerera akamwita papa. Nadia ntarabona undi mugabo, yumva atazigera ashaka na rimwe, yishyizemo ko nta mugabo muzima ubaho. Sinabura kugushimira kubwo kuba tugeranye ku musozo. Niba wakunze iyi nkuru ushobora kuduha igitekerezo ugakora handitse like na subscribe niba utarahakora, byaba byiza ukayisangiza abandi. Ntuzacikwe n'inkuru y'utaha.